Nyagasaniyezu na wanena amge Amagambo mivanjiri nagatifu kuyanditswe na Matayo Icyo gihe abigishwa bari bateraniye iruhande rwa Yesu ku musozi maze arababwira ati mwumvise kandi ko abakurambere babwiwe ngo ntuzarahira ibinyoma ahubwo uzahigura nyagasani ibyo wamusezeranije mu ndahiro njyeweho mbabwiye kutarahira na gato ari ukurahira ijuru kuko ari inteko y'Imana ari ukurahira isi kuko ari umusego w'ibirenge byayo ari na Yeruzalemu kuko ari umurwa w'umwami mukuru ntukarahize n'umutwe wawe kuko udashobora guhindura n'umwe mu misatsi yawe umweru cyangwa igikara mujye muvuga muti yego niba ari yego cyangwa oya niba ari oya ibigeretsweho bindi biba biturutse kuri Sekibi Iyo ni ivanjiri ntagatifu Bakristo bavandimwe Kristo Yesu akuzwe Nkuko natangiye mbivuga none ni umunsi w'umutima utagira inenge wa Bikira Mariya kwa umunsi twizihiza nyuma y'umunsi mukuru w'umutima mutagatifu wa Yesu twizihije ejo hashize umutima mutagatifu wa Yesu uduhishura urukundo Imana idufitiye kuko umutima ari icyicaro cy'urukundo n'impuhwe umutima mutagatifu wa Yesu rero utubwira ko urukundo n'impuhwe Imana idufitiye bitagira umupaka bitagira ikibusumba ntibigire n'ibihutangira umutima utagira inenge wa Bikira Mariya uwo mubyeyi wacu uwo mubyeyi wa Kiliziya tuwizihiza turangamira umutima wirundumuriye mu Imana ukayiyegurira burundu ukabaho ugendera mu gushaka no mu nzira y'Imana umutima utagira inenge wa Bikira Mariya utwereka urukundo ruhebuje yakunze Imana urukundo ruhebuje natwe dukwiye gukunda iyo Mana idukunda byahebuje tukayikunda n'ubwenge bwacu bwose ngo kumviye wacu yabikoze n'ubwende bwacu bwose n'imbaraga zacu zose nk'uko Yesu abidusaba mu ivanjiri Bikira Mariya yakunze Imana n'ubwenge bwe bwose n'ubwende bwe bwose n'imbaraga ze zose bimugira umutako mu bakobwa bimugira urugero mu bagore bimugira umwamikazi w'ababikira n'umwamikazi w'abihaye Imana nk'uko tubiririmba kenshi mu bisingizo bimusingiza nyine tuvuga mu ibara ya kabiri Pawulo umwanditsi w'Abanyakorinto twumvise haraho yageze aratubwira ati nimureke Imana ibigarurire nimubabe Imana Bikira Mariya ibi yarabikoze yarabyemeye igihe avuze ati dore ndi umuja wa Nyagasani ibyo uvuze bingirirweho yaravuze ati nta kindi cyo kindi kitari cyo mpawe n'Imana ngaho Imana ni inyigarurire ingenze uko ishaka umutima wuje uko kwirunda umurira Imana rero kubera urukundo ifite niwo turangamira icyakoze nk'uko tubizi ni umutima watashywe n'ibyishimo unatahwa n'imibabaro n'ishavu bitabura mu buzima bwa muntu ntibyigeze rero bituma hinyuka imibabaro n'ishavu umubyeyi wacu Bikira Mariya yahuye nabyo muri ubu buzima ntabwo byigeze bihindura umutima we igihe cyose yagumye kwiyegurira Imana yagumye kwirondumurira Imana kubera urukundo ruhebuje yari ayifitiye
kubera urukundo ruhebuje rwa kibyeyi yari afitiye Yesu kandi nuko ari umubyeyi wacu wagira ngo nyine aduhe urugero rwiza nguwo umutima tubona rimwe na rimwe ku mashusho utamirije indabo za roza cyangwa se wahoranyijwe n'inkota cyangwa ufite ibikomere birindwi ibyo bikomere birindwi bitwibutsa cyane ibijyanye n'imibabaro ko ari irindwi ya Bikira Mariya umubyeyi wacu ariyo ibyamubabaje igihe Simeyoni amuhanuriye ko inkota izahoranya umutima we ubwo ni ububabare bwa mbere ububabare bwa kabiri ni ibyabaje umutima wa Mariya igihe bahungishiriza Yezu mu Misiri kuko umwami wari uriho Yezu amaze kuvuka yashakaga kumwica ububabare bwa gatatu ni ibyabaje umutima wa Mariya igihe Yezu azimiye ubwo bari bagiye i Yerusalemu ngo bagataha bazi ko bari kumwe nabo batahanye bagera mu rugo bakamubura umutima wa Mariya rero nyine ukababara ububabare bwa kane ni ibyabaje umutima wa Mariya igihe ahura na Yezu ahetse umusaraba ubwa gatanu ni ibyabaje umutima wa Mariya ubwo yari ahagaze munsi y'umusaraba wa Yezu ubwa gatandatu ni ibyabaje umutima wa Mariya ubwo yakiraga umurambo wa Yezu mu maboko ye naho ububabare bwa karindwi ari bwo bwa nyuma bukaba ibyabaje umutima wa Mariya igihe ahamba umwana we ashyira Yezu mu mva uwo mwana rero yari yabwiye ko azabyara ari uw'Imana umutima wabyakiriye ni nawo washavujwe n'ubwo bubabare tumaze kumva icyakora kandi ni umutima wagize ibyishimo amibukiro y'ibyishimo turayazi uko ari atanu umutima wa Mariya warishimye ubwo yabwirwaga ko azabyara umwana w'Imana kuko ubwo butorwe bwamuteye umwete n'ishema ryo kuba uw'Imana koko nk'uko yaje kubiririmba ubwo yongeraga kwishima ajya gusuhuza Elizabeti umutagatifu nk'uko tubizirikana mu ibukiro rya kabiri mu y'ibyishimo maze ngo bombi bakuzuraho umutagatifu bakaririmba hanyuma na Yohani Batista akisimbizanya ibyishimo mu nda ya nyina umutima wa Bikira Mariya kandi wongeye gusagwa n'ibyishimo mu ivuka rya Yezu ababyeyi bose bashimishwa no kubona bibarutse yongeye kunezerwa kandi atura uwo mwana mu ngoro y'Imana n'uwabari umwe twavuze haruguru ntabwo bwarangiriye aho ngaho ahubwo uko tubizi Bikira Mariya yongeye kwishima ubwo yasangaga Yezu yigishiriza mu ihekaru uwari wazimiye byateye intimba umubyeyi Bikira Mariya ubwo Bikira Mariya yaramusanze mu ihekaru birumvikana ko yishima natwe rero mu buzima bwacu nibaza ko twakwisanisha n'umubyeyi wacu umutima wacu yawuzura ibyishimo ubundi agahinda n'ishavu nabyo ntibibura uyu munsi rero nyine tumufatireho urugero muri ako gahinda muri iryo hindagurika ry'agahinda n'ibyishimo we yakomeje kureba imbere yakomeje gukunda Imana n'umutima we wose n'ubwenge bwe bwose n'ubwihende bwe bwose n'imbaraga ze zose ishavu ntiryamuteye kwiheba n'ibyishimo kandi ntibyamuteye kwirata ngo ajye kure y'Imana ahubwo byose yarebaga buryo ki bimugeza ku Mana kurushaho iyi minsi ibiri rero tumaze tuzirikana ku mitima umutima mutagatifu wa Yezu n'umutima utagira inenge wa Bikira Mariya ikwiye kudusiga twisuzumye tukareba natwe imitima yacu aho ihagaze hari isengesho tuvuga dusaba Yezu kugira umutima utuza kandi ukoroshya nta washidikanya ko ari we bene uwo mutima Bikira Mariya yari afite kuko n'umwanditsi Luka atubwira ko ngo Bikira Mariya yashyinguraga byose mu mutima we mu mutuzo no koroshya natwe uyu munsi nyuma yo kwisuzuma tukareba ko imitima yacu ihagaze
dusabe natwe bene uwo mutima, umutima utuza kandi ukoroshye imbere y'ibiduteye ubwoba, dutuze ntidukuka umutima cyangwa ngo tuwukure abandi imbere y'ibiduteye umujinya n'uburakari, tworoshye ntitube bagica ngo kubera ko umuntu yaturakaje cyangwa yatugiriye nabi. Tugira umutima natwe uzira intenge nk'uwo umubyeyi wacu. Mu ivanjiri ya none twumvise ko duhamagariwe kuba abanyakuri, yego yacu ikaba yego, oya ikaba oya. Kristo ni inzira, ukuri n'ubugingo. Uwamukurikiye rero agomba kuba umunyakuri, akirinda gucabiranya, akirinda kuvuga ngo reka uyu nguyu umubwire oya, undi namubwira yego, wa gatatu namubwira oya, ndaza kureba uko mbibara kugira ngo byose bize kurangira nta kibazo. Oya, uyu munsi ijambo ry'Imana yatubwira ko umutima wacu ugomba kuzira inenge yo gucabiranya no kubeshyabeshya, ahubwo tukagira umutima wuje ineza, wuje urukundo, wuje gukunda Imana, wuje gukunda abantu no kwirundumurira mu Mana nyine nk'uko umubyeyi wacu yabiduhayemo urugero. Nyagasani Yezu nabane namwe.